kugira ngo nsengere iyi projet tugiye gutangira mu izina rya Yesu Kristo. Data waravuze ngo niturambure ukuboko kwacu tukwizere kandi uzatugirira neza. Natwe muri aya masaha turambuye imirimo y'amaboko yacu imbere y'ubwiza bwe kugira ngo Data duhereze umugisha. Mugenzi wacu yatekereje gukora Data akazi gutanga umugisha, ndaseze kugira ngo umugirire neza, umugisha waboneke hano hantu. Mwami naba ari twebwe uturinde, uduhe umugisha, abari abakinnyi uduheze amagambo akwiye kandi ujye gukina neza, uturindire ibyuma, uturindire location, urinde buri muntu wese uri mu buryo bwe, umurinde mu izina rya Yesu Kristo, urinde imiryango yacu ntihagire ibihumbi itaha muri twebwe. Witeka Imana kuri uyu munsi umeneke muri twebwe umugisha wawe, twishimire kandi uduheze amagambo meza, uduhe urukundo hagati muri twe, gushyira hamwe, kumvikana, Mwuka wawe tuyobore kugira ngo Data ibyo twifuje gukora biboneke mu izina rya Yesu. Mwami Imana ugazetinga projet uzabane nawe, ugazaproduce uzabane nawe, uzamuhereze umugisha, icyo akwifuza uzakimuhe mu izina rya Yesu. Ndahagarika imyuka mibi gukora nk'umwana Satani mu izina rya Yesu. Icyatwitambika cyose turagihagarika, dufite ububasha bwo kwikora no gusenya imyuka mibi. Niyo mpamvu mpagaze mu kwizera nkavuga ngo Data ndirukana buri kintu cyose kibi mu izina rya Yesu. Uburinzi bwawe bwo muri twebwe kandi ndatunezeza indi projet, urinde buri wese umuhereze umugisha. Mwamanya tujye dusoje ibi dufatira no bihezeze umugisha ubitumanuza amaraso yawe, ubwo tutazagusa imiryango yacu n'amahoro turashima izina ryawe. Wafika janga aho wegereye gushaka kwiruka. Njyewe ndetse uramutse usura bari kwinjiramo no kurekera cyaba ari sobra hanga kuko Recording it. Episode 1, scene 4, action.
ndashaka ko mubonamo iminota ibiri sibyo mugiye kuza nyine yakwakire kugeza mu nzu mwicare and then okay sawa Anita ava mu cyumba yambaye neza na Justin Royce ngiye kwita mu nzira harimo nyine kumva nyine ko nta kibazo tubona Anita kamoye kandi ugomba kuba umeze neza ubugisi bavuze utaranguruka moga Nari mpagurutse mwana. reka tuyitangire byibuze dufate umuhungu gusa uri tayari Yes, ready. action Zera. Kandi ntabwo usubira. okay cut Oya nta isume zirimo. ayisomeze nawe imodoka y'akazi neza harimo mukenejwe cyane Ah? oya nta yes action
wifuzaho cyane. wasoje noneho Urafatwa n'amaboko abiri babiri. Bakubisa ukafureshwa. byose arazamukiraho nyine umanuka mbona Nomini wifuza. Oya, komeza komeza komeza. Hano mpita nifura icyuma ngenda Yes. Ngo abantu mwikiriro. hariya hariya genda Turuka hano ntuzenguruka hano Apolo mwanya ari Namufata mu kirahure. kukwerekaza aho mvuye mwana. Mu kirahure ntabwo ufata ntacyo uturutse. ngwino Wabanje se ukamufata azi. Record. Send it to episode 5. Yego.
Camera. Action. James, you want to put Niza kuyikubwira neza uraza kumva nawe icyambere ngiye nshako mpamvu nshako urakoze icyambere mogari isoni nshaka umurangiza icyaka ntabwo nshaka gushaka action indi mpamvu utaruzi ituma nshaka ko dukorana ntabwo ibyo twakinanye na Morgan murumuna waza kumva tukumva iki kintu bakoze nibo bamushimusi ubu ngubu Morgan niwe umufite igihe cyose barana nawe kwizera ngo barakorana barabikinnye kandi bakatwereka ko niyo mpamvu naje kugira ngo Okay, sorry. Umva ukuntu bigiye kugenda, sibyo? iyi telefone ifite n'iyanjye Bamubwira ko ugiye kuyisoza, sibyo? Mubwire ati birengagije ko ari wowe waduhuje, sibyo? Barakugambana nyine dukorana deal bo bonyine banze ntibigeze bashaka kuyimenya. Urumva? Rero ubitekereza, sibyo? Fabrice. nziza cyane ngomba kwemera tugakora kubera ko wari uzi n'ikindi hari deal twakinanye kandi birengagije ko ari wowe waduhuje bo bayikora bashaka ko tuyikorana wowe utabizi kandi ari deal yishyura amafaranga dore ibitekerezo bizamubwira ku kivugo udafite ubwenge mwafunanye na mwo muraje mu mboni Record. Action.
gushira mu rupangu yanjye yarangiza agakora ibintu nk'ibi. Yumvishe ko ino ndaya Anita ivuye mu cyaro izananye ibibazo byinshi ko yarwara boyfriend muri buno buryo hejuru yo kwizera umuntu ako nawe mwite ikigo kibingana nayo kubyo nakwizera Grey and then nkabona ibintu nk'ibi. Ngiye kuvuga iki? Nyine sente z'igihugu